Sawa. Wayi uryoshye. Ariko ikibazo sasha nta tabi ryaririye rwose. Ariko wajya ukanda amazi ukareka gukanda ibyotsi. Ariko numvise wagira ngo wagiye gukariha, nicyo kibazo. Gukariha? Gukariha ni iki? Wagiye gusharira. Gusharira. Yabonyemo n'akazizi. Ariko rero abonyemo n'utusinga. Utuhe? Akazizi. Akazizi hari igihe n'abantu bateka ibishyimbo. Ibishyimbo ni ibyagiye kwa Manuel, nibyo baraye batetse. Ubwo ni ukuvuga ngo uvuge ibishyimbo. Uzi ko ari ibintu byahenze, ibishyimbo ntabwo ubu ukibibona. Maze ngo n'amazi yaruriye ngo muri nuza bari kuyarwanira muri ke. Ariko reka nkubaze kamwe, ko numva ngo isukari yarahenze, muri kene barwanishaga ibisheke. Ahubwo se imbunda zataye agaciro. Imbunda zataye agaciro, ibisheke byo bisigaye birwana. Ni nkibaza izo mbunda zabo zinywa ubuto ko numva nabwo bwahenze. Ahubwo zishobora kuba zinanyunguta isukari. Amasasu ashobora kuba yarabaye ubuto. Amasasu yabaye ifarini. Yashoboka cyane. Ahubwo ngo nkubwire ko ufite amafaranga tuzaguhereje. Ayo nayamaze. Tugushire muri diru rero. Kandi wumve ko ayo nazanye ni agahene k'umugore wanjye nagurishije. Kandi kuko niwe wanguriye. Bo wowe uzangurira ute? Ibyo ngiye kukubwira, ngiye kukwereka inzu tugurisha. Hanyuma nyirayo se uramuzi? Nyiri iyo nzu? Dawe, ariko turayigurisha. Wahageze? Wahageze. Nyamwa. Ariko turagurisha ko mu gikari, ntabwo tuyigurisha yose. Gira icyo dushaka nayo tuzanywera. Ihute. Ariko twayigezeho n'ubu ntugire ikibazo. Nta kibazo. Tugiye guhita Ahubwo hano imbere. Ntabwo tugikize gusa. Ahubwo ntabwo ari ayo kunywa ejo gusa, ahubwo twakize. Iri aho ko tutayigeraho. Ko tutayigeraho ni iyi. Ngwino tugere ku muryango neza. Ukore agaseke. Wayibonye? Iyi ngiyi bazaduha menshi. Iyi ngiyi nkubwiye. Iranakomeye. Ikintu cyose. Ishobora kuba iri ndende nka City Tower. Ubundi ni etaje. Hagarara hano nkwereke. Dupime pati. Ino nzu ifite. Irimo kangahe? 1, 2, 3, 4. Uyisumbaho gato. Umuryango yawe winjiramo gute? Nicyo kibazo. Uzayigura. Azayinjiramo ate? Baduhe ibihumbi bingahe? Bazaduha ibihumbi bingahe ino nzu? 1150. Ntabwo bayaguha. Angahe? Ahwere. Ewe, nta n'idirishya ifite. Hariya umunsi twanywera angahe? Uyu munsi twanywera amafaranga angahe? 5. 5. Inzu nibaduha nziza tuzayemera. Oya. Mu ry'itanu twanywera ineza, tuzanywera iry'itanu, ungurize senkani njye kugura ihene. Njyewe se? Yanjye nayigurishije. Hanyuma njye se nzasigarana iki? Uzasigarana inzoga z'abanyweye mu nda. Nanjye madamu ni ugukiza madamu. Izo ari iyanjye. Ariko ukora urebe niba ubwo urujya ari rwiza. Ko ni ukubona rusa icyatsi, ariyo ngo rusa icyatsi. Cyangwa rusa. Iyi ngiyi bayita vermilitrere. Yakorewe hehe? Iyi ngiyi iva mu Bwongereza bw'Ubushinwa mu Buyapani. Umuryango w'abantu ni uwuhe? Ni kubaza nyirayo n'iyo kampani nindi. Bamwita Hirineti. Niwe nyiri kampani Hirineti. Izo kontineri zanjye muzipakire vuba, muzohereze kuri rwa ruganda rwanjye Hirineti, musigazemo umwanya w'imizigo 2 ngiye kuyizana ntare. Cyore. None se mwana ko muri kugenda hano ni amahoro? Batambukaga. Kandi ari mu gipangu, muri gutambuka mu gipangu nk'abagenda mu muhanda. Mu gipangu. Ntabwo twari tubizi. Wowe wabonye ko ari mu gipangu ura? Ko niwe wanzanye. Uyu nguyu atujyanye he? Ariko se